Wabyutse ryari mwa? Mbyutse kare nyine. Siko ngeze mu buriri nkakubwira. Inzu wakwansanga ngewe ndi umugore utwite. Aya nawe ujya uragabanya. Aha. Siko ubundi rero ndakumenyereye saa 3, saa 4 niyo masaha yawe, ngo zirahagera. Sinzi muri iyi minsi ukuntu ukora. Roho Mutagatifu umva yamanutse da. Cyakora pe yakumanura. Yamanutse. None se ntazi wowe ukunda kugira utunyaga? Erega ndagukunda cyane nka piyada wanjye nyine. Nkunda nyine, reka ubundi tugomba gukundana. Ahubwo wowe wagiye. None nazindukiye kuri uriya muhungu hari aho duturanye, yari ari kumbwira ibintu byo ku murenge nyine, ngenda kumufasha nawe hari utubuye twari bari kugira nyine ndamufasha, sinzi ko turi bw'umugoroba. Nagushatse da ngo dufate aka breakfast, nakubuze. Sawa. Nanjye tu nyine nagezeho ndayirya, gusa nyine tu nta kibazo. None se tubigaruke ku mugoroba twavuganye, ukambwira ngo ibyangombwa ngo ntabwo byari byagaruka. Nyine nagiye ku karere nyine, barambwira ati ngomba gutegereza nk'amezi nk'2. Buriya ndategereje, gusa nyine wa muhungu duturanye nyine arambwira ati ubona nkagiye kugerayo ushobora gusanga baraye bahawe uyu munsi, kandi ubona urabizi ntabwo turi ku gikorwa kimwe, ubona agiye kuzajya araba umudaso, kandi ngiye uri kubona ni inshingano zo kuba umusirikare zo ngiyemo. Ubirimo neza. Gusa nyine ntabwo nzi niba bizaduhira, ntawamenya, ariko bishobora kuduhira nkagenda. Ngayibaze, nugenda ubu nzaba meze ute? Ja, nyine nawe uzashaka ukuntu, nzashaka ukuntu nyine nzajya ndakuvugisha kuri phone. Nkajya mvugisha kuri phone se gutya? Urareba mama ntawe uhari, papa ntawe uhari, nawe nari nsigaranye nawe ugiye Oya, nta kugenda. kibazo, reka ntabwo ngiye kure, nasize umuharangiye kure. Kandi njye numva ngo bajya bagwana bakanicana. Oya, hariya ntabwo bicana nyine tu. Ni umwaka umwe gusa nkahita ngaruka. Umwaka umwe? Umwaka umwe gusa. Ubwo iyo nkubuze wowe Aya, umunota umwe nkubara n'isaha. Nawe utangiye bya bikabyo byawe. Aha. Ahubwo ndi kumva tu nyine wagira bishobora kuba biri serious, ugasanga biriya byangombwa birabonetse. Uziyiteho, nanjye nzajya ndakuvugisha kuri telefone, ntabwo nzatinda nzakugarukira. Azajya uramvugisha. Oya, ni ukuri telefone. Ni ukuri Kumva pe. nawe urakuvugisha. Uzaba- Dore aho kuwagira twagana rwakarabye mu maso mwana. Akarabye se? Oh, ndakumenyereye. Nzigaga mu gitondo uri kurya ukahita ukiyicarira. None? None sinzi aho utagiye kureba akatungo urazikundanye. Njya kureba agaturu se nta amafaranga wampaye? Oya, nusiza filime nzo nazanye nimugoroba zimaze. Naraye ndi kuzireba. Ko niyo mpamvu wajyanye ibyari ubundi. Najyamye saa 8. Wowe. Ese uri kumva aho? Yabimaze saa 8. Najyamye kare aho. Wabyutse ryari? Nabyutse mu gitondo kare. Saa 12 saa urashoboye, ariko muri iyi minsi sha ewe. Iki se muri iyi minsi yabaye? Ndimo kwiga, ariko da ibyo nibyo byiza mu gihe natazaba mari jya urahura urabyuka kare ugire utwo ukora. Ese mu gihe udahari izo filime zawe zibona gute? Ja, ariko nta filime se nta kibazo ugira, genda kuri mu digital turavugana. Nta nabonye, sinzi ibyo, ntabwo nzasubirayo. Ja, aya ntabwo nzatinda mwana, aho kukanze ndebe umuntu wo gukomanga. Nta kibazo, genda. Ariko Mana yanjye, gusa nagenda ubu nzasigara ameze ute? Ariko ushobora gusangamo aha. Kobe, none se hajya ni Edric yarahari? Yarahari, ushaka? Hari ibyangombwa bari bamaye, nari mvuye kumuzanira nyine ku ntuza nyine iriya nyine mu handi kwa fande nyine ibyangombwa bimwemerera kujya nyine mu gisirikare. Kujyahe? Mu gisirikare. Nase ntabwo yigeze abikubwira? Ntabimbwiye, ariko se kujya mu gisirikare? Nase ntabwo uri kubona? Dore ino ni ntuza ye. Aka kanya se bisa biboneka? Bise biboneka. Ushatse kumbwira yuko se musaza wanjye agiye kunsiga njyewe? Atagusiga, ubwira ndazajyayo mbese. Azazana nyine amafaranga Kada. Azaba agiye ku rugamba n'ubundi nyine nk'uko bimeze n'ubundi bisanzwe. Ese ngo bazagumayo igihe kingana iki? Bashobora kumaraho nk'amezi 3. Ngo amezi angahe? 3, ariko n'umwaka gushobora gukubita. Ariko noneho nanjye noneho naragowe. Waragowe ute se we, ko ndi kubona buno bumeze gute? Ko noneho nawe ugiye kunsetsa. Wowe uracyari guteta sha. Ndacyari guteta se, uri kubona Aho nzabaho? Kubura kwishima ngo ngati wenda agiye kujya arazana akawunga, agafuka ka kawunga mu nzu, ngo ahubwo ari guteta. Ese ujya numva bari kurasana, ubwo napfirayo? Nese gupfayo nyine so wishyuye azapfire ibyo bitwaye. Ewana. Umuntu aba yaraburijwe kabisa, byatwagiye kabisa. Gaji bimeze fresh kabisa. Iminsi myinshi wa. The blue. Mwari fresh si mwabintu. Fresh man. Ewana rajye badi ku gacuba wana. Sinjye wanyatsa. Ahubwo simani pro ni akantu Nakawe wari ufite se. Ndetse bu. Ewana ino sirenga bari fresh man. Ewe. Muzana ibyangombwa nawe uri kumubwira ngo azapfire. Rero hariya mu gisirikare ukuntu ibintu bimeze, iyo wagiyeyo uba wijyanyeyo nyine n'ubundi, ubwo nyine upfirayo nta kundi nyine. Ese Mbese ubwo yapfuye bigenda? Yapfuye nyine, wenda ababyeyi, wenda ngawe wenyine niba ufite tena n'ipeti, ariko da niba ufite ipeti. Agako nahoraga nsenga ngo nibura bizagumeyo, none ahubwo bise binaza, twahubwo mugiye guhitamo namujyana. Tugiye duhita tumujyana nyine se, ntagera uko. Ah, ntabwo ndaharara pe, ndarara mpfuye, guhamagarira ariko Ahubwo ngirire vuba aze. Nano bari kugushakara. Ah, yo man. Ngo bimeze ute se? Ni sawa. Bya byangombwa narimbizanye. Kanya si isuvayo. Eh, Nanjye narimbizanye. kanya nkuvuye ku karere. Ariko ndi kubona ubyishimiye. Ngiye ngora agafafa mwana. Ese ko ndi kubona murumuna wawe hajya ni mushiki wawe? Aya, isi. Yarakaye. Ah, ndamubwira araza kunyumva. Si nawe. Ah, njyewe. Yose barabiguhaye mwa. Yewe nyine barabimpaye nyine ngo nse mbiguhereze bino, buriya nibwo nibyo byemerewe nibyo byangombwa byawe bikwemerewe. Bokla. Ewana hano ni sawa kabisa. Simani ngo byifashe ute Simani? Shayi wana urebye ni fresh tu. Yarengira iryo Simani uriya yakibabiro n'umuntu wakibona ute mani? Shakira kijimani cyaragiye kirabura n'akaganja ndikakiboneka, uri kubona kabari gake mani. Fatisha gutera icyo gipeti. Bwabo bworo mwari mwabuza yesi. Ni vuba vuba mani, watinzamo se. Ariko Babiloni cyari cyandaburije cyo ndegereje hano, nanjye ndaza gufatisha wana. Kiraza jya Simani ngo ngora Babylon kamye mani. Ewe. Ari kumva sirenge zimeze fumani. Ni fresh mani. Yoshe metero. Ewana muno furi kabisa ndikumva zatangiye kuzamuka wana. Bro ni fresh mani, kamaze kugera mu bihaha mani. Sinzamubwenge vuba vuba. Hano rero ubonye ni kiji. Bro niyo cyaba kigarutura kiraburiza kabisa mukiringa. Njye nawe uri kubifata kandi bavuye ngo uzapfirayo. Oya, nta byagupfa, sinakubwiye. Sinakubwiye ko ndi intwari yawe. Yewe nzarurwana ngaruka. Uzarurwa nawe se abapfiraho ubarusha? Oya, erega Imana iri kumwe natwe. Uri kumwe nawe ariko nawe niwe wabyijyanye. Ya, none se sikabigenza. Tugume muri buno buzima se basi nibyo ushaka. Nyine twazaba tujya no kumesa n'ahandi ariko tukarya make. Mbwira mwa ubwo urukundinza mwani tugende vuba vuba. Iyo barangije guhereza bino byangombwa ugiye ku nshingano z'igihugu, ntabwo ubura, ntabwo nabisubiza. Kumva naba ndi no se basi. Ese navuga iki? None se baravuze ngo tuzagenda bajyana. Amafande se arahari cyangwa? Mwafande n'undi arahari tu. Arahari. Nose waza mubwira ko wenda ko nzahagera n'ejo. Basanga pisi buriya. Nshobora kuhagera, ndi kubona hano baravuze ngo sindi kubona se bashize hano ngo ni saa 8 kugerayo ngo tugahurira. Oya, ntari ibiti, uzihute ngo tuzahita duhura. None se buriya wowe nawe byagenze gute mwa? Bya byangombwa byawe wabibonye? Njye narabibonye buriya ejo bundi nzaba ndi mu kanifomu mwana. Ubwo nawe gira ahubwo wowe uri Nawe gutinda. nawe ugiye kuba umusirikare? Eh. Bati soja commando, ejo bundi nziza. Ntari biyasi ntari, ariko se Imana ibwira mwana wa muhungu mwa kakobwa ko mwabanaga karaye kagashikika. Ese uramushaka? Ahubwo Iyo, ahubwo agasigarana na sister ntakazana wanjye. Ahubwo tuzajya tubana. Eh, uramushaka muze bajye babana mbese. Sister wawe ntago yashobora kuba yenyine mwa. Mani umusiga wenyine ndi kugira ikibazo gikomeye. Si buriya ariko waba ngiki koko? Rero si buriya, ariko nzi ko yari yaragiye ku ishuri kandi ndi kubona abanyeshuri bari gutaha. He, yari yaragiye ku ishuri nyine, ubu yaratashe ntari ubwo. Yaratashe. Njyewe nzahita mwoherereza nyine ahita aze bajye Okay, wenda ntabwo buriya turi kumwe. agera amuganiriza. Tuzagahuza ejo si saa 8? He, saa 8. Ntabwo Wewe tuzagahuza. uzabanguke mwana. Eee, sawa, ntari umunsi mwiza. Wana mani, wari uzi ko bwa bubebi bwa muno bwose bwaragiye burabura fo. Usman, imeze ute? Sha, urebye tu ni fresh, ahubwo ejo bundi nihirinze na kagitifu turagwana turakubitana. Man, kumva azanye ubwenge man, yandaga ngo ni umufande man, nari yanze nyiringa, namuhaye nyina man. Bwe ndabwiraga ngiye kagitifu buno niyo duhuye mu vini mbita ngaraburiza fo ngakabunuriza kababironi wana. Nosi man, ari ubebi man gawe mu zino veni man, uturangira se. Zino veni zibagamo ububebi, ariko izi sa ntabwo bapfa kububona man. Wayi bwanavuye school man, ejo bundi bwataye umusaruro n'amarenge menshi man, ntabwo abonye kamye katashe mu modoka ya fandesi man. Buriya rero ngo uwambereza kamwe muri hano ko mba nanze kubirirwa ndabahereza imirongo, umuntu aba yanagacuganuza fo. Byasana man. Ugiye kugenda ukansiga? Ay, nta kundi nabigenza mwana. Ubwo urangereranyije, ubwo mbonye yuko ngenda ibya binuza bajya barasisha. Ya, ariko nakubwiye nzagaruka mwana. Ubundi uriya mukobwa bagiye kuzana nawe nyine. Ikibazo cyawe ntabwo unyumva. Uhitemo uriya mukobwa cyangwa se wowe hagira usigara hano. Ese biriya bintu ugiye kujyamo ubundi nibyo bizakugirira akamaro kundusha? Kandi ndikubwira nzakugarukira mwana. Uzangarukira se iyo ugiye ubundi? Sinakubwiye ngiye mu gisirikare, singiye ibyangombwa babema. Ibyo bisirikare se ngenda bizi ngo ni ibyahe? Ugiye kumera n'ababyeyi banjye banaye. Ya sister, nzagaruka. Uzi yuko ababyeyi badusiga baravuze ngo wanyisezeranyije yuko uzanyitaho aho uzaba uri hose nanjye nzaba. Ibyo biri mu nshingano zanjye, ndabizi, kandi nanjye aho ngiye ndakubwiye sinzanga. Ese niba ubizi nyine? Please, ni umwaka umwe gusa. Aka ntabyo.